Mugoroba kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 2024 ni imirwano ikomeye muri teritwari ya Masisi mu mujyi wa Cyane urugamba rwa kaze ni mu gihe kandi imirwano ikomeye ikomeje gukura abaturage benshi mu bice batuyemo ni imirwano yangije byinshi ndetse igira ingaruka zikomeye ku basirikare be FARDC mu bice bya Maremo na Cyane iyi ni raporo y'urugamba tugiye kubagezaho mbere yuko twakira imboni zacu ziri mu bice bitandukanye zikatubwira ibiri kubera ku mirongo y'imbere y'urugamba iyi raporo reka ntangire nkubwira ko ni mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 2024 amakuru hererekanaje nyuma yandi yari agezweho ku munsi w'ejo kuwa kabiri ku itariki ya 19/2024 ahabaye imirwano ikaze mu gace ka Maremo no mu nkengero za Cyane aho abasirikare barindwi Burundi ndetse n'inyeshyamba 8 za Wazalendo n'abasirikare 12 ba FARDC baguye mu mirwano yabahuje n'umutwe mu 2023 ijoro ribaruwa riraye inkuru yabara bahageze ariko kumva mpari uraza gusobanukirwa nyuma y'imirwano byagaragaye ko impande zombi zagize igyombo gikomeye ariko cyane cyane ku ruhande rwa guverinoma ni ukuvuga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo amakuru dufite avuga ko umuhanda wa Cyane Goma wari wafunzwe kubera imirwano ikomeye yabaye kuwa mbere ikaba rero yarongeye gufungurwa mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ariko kugeza ubu ibikoresho bikomeje kugenda binyura muri uyu muhanda bijya gutanga umusada ni mu gihe bitangazwa ko abaturage kuri ubu ngubu bemerewe kugenda ari abagenza kuri moto ndetse biravugwa ko kuri ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko FARDC uyu muhanda yawuhinduyeho inyusi ibikoresho ndetse n'abajyanwa ku bitaro Nkuko rero amakuru abivuga reka tujye mu ibambiro tubabwire uko bimeze amakuru ari guturuka ahitwa mu ibambiro avuga ko ingabo ze FARDC zifatanyije n'izindi ngabo zitandukanye zakoze urukuta rukomeye rwo kurinda umujyi wa Goma urukuta rukaba rurinzwe n'ingabo zikurikira hari ingabo ze FARDC zifite ibikoresho biremereye zikaba ruzigabanyijwemo amatsinda yihariye mu rwego rwo kugira ngo babashe koroshya uburyo bw'imirwanire hari abasirikare ba FDR bagizwe n'abarwanyi b'inyeshyamba za FDR bamaze igihe kinini babafasha kurwana hari abasirikare urundi bashyigikiye ibikorwa byose FARDC ikora hari abacancuro b'abanyamahanga barimo insobere mu bubenyi bw'imirwano yo mu ishyamba ndetse no mu miji abangabohejwe mu ibambiro imyitegura ikomeje kugenda ikura hari amakuru avuga ko abasirikare n'ibikoresho byinshi birimo kongerwa mu ibambiro imigambi y'ibingibi no kwitegura imirwano ni mugero bivuga ko abangabo bose bari mu ibambiro bari muri gahunda yo kurinda umujyi wa Goma ayo makuru ashobora kuba yakwinjirira mu ibambiro bikaba byatumye hongerwa abasirikare gukoresha iba mu ibambiro bakaba rero bavuga ko ari ukubaka ibirindiro bikomeye bigomba kurinda umujyi wa Goma mu gihe ibirindiro bya Cyane byacika intege ndetse binavuga ko M23 hari ibice ishobora kunyuramo mu ibambiro itanyuze mu isake ibizatumye umutekano wongerwa ndetse hakaba hakozwe n'uburinzi bukomeye imirwano yabere mu marembo benshi babigaragaza ko ari ikibazo gikomeye abasesenguzi ku ntambara baragira bati Imirwano yabereye muri Maremo yari ikomeye cyane aho buri ruhande rwakoresheje amageri yo kurwana mu buryo bwihariye M23 yakoresheje amayeri yo guhungabanya ibirindiro by'umwanzi binyuze mu bitero byihuse ibizwi nka itandi run tactics byibanda ku kumenya neza aho umwanzi aherereye ndetse no kumenya aho intege nke ziri ndetse n'inyinshi aho ziri FARDC yakoresheje uburyo bwo gutera umurongo wuzuye ibizwi nka line formations ariko ifite ibikoresho byihariye bikavugwa ko rero FARDC yaje kugwa mu ikosa ry'uko itazanye ibikoresho bihagije byo gukomeza umuvuduko w'intambara wa Zalendo ifatanya na FARDC bakaba rero baragize igihembo gikomeye kubera utumvikana hagati yabo n'ingabo za leta FARDC mu bijyanye no kugaba ibi bitero ibyo bibazo rero bikaba zarateje FARDC igihombo gikomeye biragaragaza ko amageri y'intambara ya 2023 akomeje kugenda ayihesha insinzi mu bice bitandukanye ku mirongo y'imbere rugamba mu bice bitandukanye nubwo rero umuhanda Goma Cyane wafunguwe ukoreshwa gusa n'abaturage abasirikare FARDC baracyarinze abawukoresha kubera gutinya ko ibitero bya 2023 bishobora kuba byashyira mu kaga abasirikare muri bice bakamba ibikoresho ku ruhande rwa 2023 nayo ntiyagerageje gusatira umujyi wa Goma nubwo rero iri mu birometero bitagera kuri 30 tuvuye muri uyu mujyi
Goma rero nayo benshi bagaragaza ko iri mu kaga abazobereye ibijyanye n'imirwano baragira bati kubera ko M23 iri hafi y'umujyi wa Goma icyerekezo cy'intambara gishobora kugira ingaruka zikomeye ku mutekano w'abaturage bo mu mujyi wa Goma ariwo mutima w'ubucuruzi muri Kivu y'Amajyaruguru ihuriro ry'ingabo zitandukanye riri mu ibambiro ririmo ingufu nyinshi ariko ishobora kubishwa abashobora kugira intege nke mu kuyobora ibikorwa bihuriho kubera inyungu zinyuranye z'ibihugu n'imiryango ikorera muri iki gihugu. Ibi bikaba rero bivugwa ko kureka intambara ikaba yakomera ndetse ikaba yahindura isura nibyo bitegerejwe aho benshi rero bavuga ko ibigiye kuba ari state remedy aho rero bishobora kuba bizahinduka intambara mu kirere impande zombi zishinga ibirindiro ntizigere zitera intambwe nini bikarangira buri ruhande rurasiyaho ruri aho rero bitangazwa FARDC kuri ngubu yatangiye gutegura zimwe mu ndege zishobora gukoreshwa mu bitero byo mu kirere kuko wabona ko kurwandira ku butaka babimaze bigiye kirenga imyaka 2 n'igice ariko imisa umusaruro ukaba warabuze imirwano ikomeje guhungabanya rero ubuzima bw'abaturage by'umwihariko abaturiye umuhanda Sake Goma abaturage biyarinubira ko batari kubona serivisi z'ibanze kandi ko ibikorwa by'ubutabazi byananiranye kubera inzara ndetse n'imihanda yagiye yangizwa n'imirwano dore ko myinshi ifunze ibyo benshi bagiye bagaragaza ko ibiri kuba ndetse n'ibikorwa byose ari amakosa akomeye akorwa n'ubutegetsi buriho bagakabaye bushakira ikiza turaje FRDC kurungu ikomeje gushyira imbaraga mu guzi bikorwa n'ibikoresho ku rugamba hirindwa ko bashobora kuba babizamburwa aho rero kurungu bavuga bivugwa ko abasirikare be FRDC bari guhabwa ibikoresho basabwa gukora ibishoboka byose kugira ngo ntibigwe mu maboko y'umwanzi mu gihe bivugwa ko kandi M23 nayo ikomeje gukoresha uburyo bwo kwihuta mu ntambara ibizwi nka mobility kugira ngo babashe kuba bahungabanya ibirindiro byose bya FRDC bikomeje gutegurirwamo urugamba ni mu gihe rero koalisiyo ya FRDC nayo ikomeje kugenda igaragara mu nama zitandukanye ndetse no mu bikorwa FRDC igenda itegura kugira ngo babashe kunoza umugambi w'intambara. Reka nsoreze raporo ya y'ibigezweho kuri uyu mugoroba ku mirwano iheruka. Isa rero nikomeje gutuma abaturage benshi bava mu byabwo kugeza ubu ngubu benshi bakomeje kugenda babigiramo ibyago bikomeye hagataho igisubizo ku kibazo cya 2023 gifitwe na East African Community aho kuba Angola ibi ni byatangajwe na president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni turaza kubirebera hamwe ariko mbere ko tujya kujyana makuru reka tubanze twakira imboni zacu bwano march kurani ndetse na bwana mwana da batubwira ibiri kubera ku mirongo y'imbere rugamba bwano march kurani wiriwe neza komera komera bwana mwana da buniriwe nizere kumeze neza uko muzima nukuro twinjiye mu makuru agezweho ku mugoroba kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 22 Gushyingo 2024 imirwano yakomeye mu bice bitandukanye ndagira ngo utangire utubwira uko bimeze mwana damu agezweho ku mirongo imbere y'urugamba na yahe ubu tuvuga na bwana ariyo navuga yuko ari operato idasanzwe imaze gukora by'umwimaze gukora M23 mu bice byo muri Afrika kuko ubu tuvuga na Majoro Nyangwi w'Uburundi yamaze kwasiga ubuzima ni operasiyo idasanzwe ikoze mu gihe cy'iminota igera muri 15 ni operasiyo yakozwe ariko ikaza kugenda ipfuba ahera mu masaha y'itongo ariko uko amasaha yagendaga yigendera niko M23 yagendaga izana tekinike z'imirwanire mu kanya gato gashize rero habayeho kwa divansinga hagati ku mpande zombi FARDC divansinga igitero cya kino abasirikare b'abarundi bagera kuri 13 abafarigese barenga 21 ndetse n'abayefuderari benshi n'abazalendo ni igitero cyari kirimo n'abasirikare bagera kuri 4 basabyeke ariko M23 ikozwa amateka kuko umwe mu bari bayoboye urugamba kuri kwate y'abarundi bamwita majoro Nyandwi afite isete rya majoro bayisomora sa mucitso ako kanya ndetse usibye kuba amaze kwagwa bidasubirwaho hanaguye n'abandi basirikare bagiye batandukanye ba FRDC haguye abasirikare bagera kuri barindwi ba FRDC ndetse amakuru amaze kwakira nuko harimo n'umusirikare wa kapiteni ariko uyu ngo akaba ari otopokaramen mu FDLR icyo nakubwira cyo muri pinga wese zabari kari mirwano irakomeje kandi M23 ikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo ize gukuramo ibice bya za pinga ubu tuvugana mahiti y'amajoro Nyandwi yamaze kuzengurutswa ijyana ahantu bita mu ntara ya Cyopo iyo bamaze barimo barayerekeza by'umwihariko kugira ngo bajye gukora autopsy ariko icyo nakubwira cyo ni
kundi bacyahinanye hagati ku mpande zombi. Ngayo nguko gano mbari shukurani nawe reka utubwire ayo ufite mbere yuko n'umuntu tujya kuri page ikomeye irebana n'ibiri kuba ndetse n'ibiri gukorwa na leta ya Kinshasa ariko bikaba byateje akaga akomeye abaturage. Mbagana reka wenda tuba tuvuye mu by'u Rwanda tugaruke ku kaga gakomeye cyane gakomeje kugaragara hano muri Nyiragongo. Yego. Nakubwiza ukuri ubuzima bukomeje guhagarara mu bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ariko by'umwihariko muri Nyiragongo. Ubu tuvugana hari amakuru mu by'ukuri ateye agahinda. Ni amakuru ateye agahinda muri Nyiragongo aho uwitwa ni umuyobozi ni umutware gakondo niko navuga. Havesi gaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera. Si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera. Akarusha utasanga andi nuko muri Amir Rio Estate ku bakiriya bacu bamikora ringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro. Akarusho Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi. Erega turi abanyamwuga. Amir Rio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788846563 cyangwa 0783546566. Mwe na Amir Rio Estate turaheza. Cyangwa se umwe mu bagabo rwose hano muri mu mujyi wa Goma muri Rusayo yayatewe n'amabandi amabandi birangira yishe nako akomerekeje abana be babiri bikomeye cyane. N'ubugizi bwana mu by'ukuri bwana ariyo bwakomeje gutuma abantu benshi bagira uburakari bukomeye cyane bitewe n'akamaro uyu mugabo afitiye abantu hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo by'umwihariko hano muri Kivu y'Amajyaruguru muri Nyiragongo. Yego. Ndakabandi rero yitwa Intwaro yajagaba igitero mu ijoro ryo kuwa 19 rikira kuwa 20 ngo nago nari nabashije kubwira kuko nashakaga kuza kwigera yo nkareba ukuntu ibintu bimeze ahagana ku isaha 9 z'ijoro binjiye cyo nakwita n'ikibanza cyangwa se mu minzu agace nyine kaho ngaho muri karambi aha ni muri gurupoma ya Rusayo bajya mu nzu y'uwitwa Mapindu Mrefu Jean Claude. Yego. Baragije bafata abana be babiri bahita babarasa amasasu menshi cyane nibo barashwe bararaswa bikabije cyane biza kurangira mu by'ukuri bwana Rio uyu mugabo w'ikibanda bitewe no gukomera kwe mu bihe bitandukanye yahisambagara inzego ziza kumutabara ariko abangaba bose bari bagatse igitero bigagenda nta n'umufashwe ari nabyo rero benshi mu baturage hano barimo baravuga bati cyangwa bikunda hari abayobozi bamwe ntabwo baba babiri inyuma ibyo ni ibintu biri kuvugwa na Thierry Gasisiro uyu nguyu ni umugabo ukomeye cyane muri sosiyete sivile ukomoka hano muri Nyiragongo ati ni abavuzi bakomeye cyane kugira ngo twaganiriye abwira uburyo ki mu by'ukuri ngo baje bagasahura byinshi muri iyi nzu yo kwa Mapinduzi Murefu Jean Claude nuko bagatwara ibicuruzwa byinshi ndetse n'amafaranga ariko byagahinda gakomeye cyane bagasiga bagije abana. Abandi kandi nabo baravuga bati ibintu bimeze nabi cyane nubwo aba bana barokotse ariko mu by'ukuri bakomeretse bikabije kugira ngo ibintu byarakaje abaturage cyane kandi bikomeje kwiyongera hano muri Kivu y'Amajyaruguru kandi ariyo bishobora kuza gutuma nanone haba imyigaragambyo ikomeye cyane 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 urubyiruko rwa hano muri Kivu y'Amajyaruguru bafite uburakari bukomeye cyane. Yego, reka dukomeze amakuru yacu mbere ko dusubira ku mirongo y'imbere y'urugamba. Reka tujye kuri diplomasi n'ubundi ifite ihuriye n'umutekano. Kugeza ubu Repubulika ya Demokarasi ya Congo yambaje Canada ngo ikize M23.
aho guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yambaje Canada ngo yifashe guhosha imirwano igisirikare cya leta gihanganye mu mutwe wa M23. Nkuko rero amakuru ahari abivuga, minisitiri w'intebe wa Kongo Judith Suminwa kuva ku wa mbere ku itariki ya 18 Ugushyingo ari muri Ottawa muri Canada mu rugendo rw'akazi rugamije gukomeza guteza imbere imibanire y'igihugu cye ndetse n'igihugu cya Canada. Radio Okapi yavuze ko uyu mutegetsi kimwe n'umubyo yaganiriye na mugenzi we wa Canada Ahmed Hussein ngo nuko Rwanda rukomeje uburyarya mu kubahiriza amasezerano y'i Rwanda. Kuri Judith Suminwa avuga ko u Rwanda rukomeje gushyigikira umutwe wa 23 rutigeze rwubahiriza namba ibyo rusabwa, kandi ko umutwe wa 23 wakomeje imirwano no gukomeza kwigarura uduce two muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Radio Kapi ivuga ko minisitiri ushinzwe iterambere mpuzamahanga wa Canada yashimye urugendo rwa Judith muri icyo gihugu, yizeza gukomeza ubufatanye mu bya diplomasi muri iki gihugu bateza imbere ibikorwa by'uburezi, ubuzima ndetse no gukomeza ibikorwa byo gufasha. Ahmed Hussein yongeraho ko leta ya Canada isanga kwiye kubahirizwa ubusugire bw'igihugu cya Congo hirindwa ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Leta ya Congo ikaba ikomeje gushyira mu majwi u Rwanda kuba rushyigikiye umutwe wa 23, ariko impande zombi zikabitera utwatsi mu bihe bitandukanye ibiganiro bigamije guhosha imirwano ndetse no gusubiza mu buryo umubano hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Congo byarakozwe, ariko ntibyigeze bitanga umusaruro nk'uko rero bigaragara. Mwanadabu rero ukomeza tubwira ayo ku mirongo imbere y'urugamba bukombo muriro watse no mu bice bihegereye, ngira ngo watubwira uko bimeze mbere ko n'ubundi dukomeza twumva n'ahandi update ziyari. Nibyo mwana dabu, reka tube tuvuye muri ibyo bice tuje mu bice bya Kibumba. Gano Markurano watubwiye ko aherutse kubera inama yakoreshejwe n'intare za Sanga, ibyo bihagaze gute, birakorwa gute, si kigamijwe n'igishi kugeza ubu ngo dogana ryo ni inama mu by'ukuri ifite igisobanuro gikomeye cyane, kuko ngira ngo ahari ahantu habereye inama ni mu ngegero z'umujyi wa Goma, kuko ni mu birometero bice buriya bwana ryo. Yego. Inama ifite igisobanuro gikomeye cyane, kandi nanone cyane cyane ku baturage batuye aho ngaho bakomeje kugenda bagira ubuzima, navuga yuko ari bwiza cyane cyane ku mutekano ugereranyije n'ibindi bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, cyane cyane bigenzurwa n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC. Yego. Abasirikare rero barimo uwitwa Afande Mandela niwo batanze ikiganiro ku baturage, bongera kubibutsa ko rwose baje kubashyigikira kugira ngo bakomeze gukora imirimo yabo. Bongera kubibutsa ko umuturage wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo agomba kuba umwe n'uwundi, aho rwose uwitwa Mandela yababwiraga yuko ngo ari umuganga uvumba ibijyanye n'imico mibi, ubujura, ubugizi bwa nabi n'ibindi. Yongera kandi kwibutsa abaturage ko ngo intare zasarambwe ndetse n'abandi bose bakomeje kugenda bafatanya nabo, ngo bageze ku butaka bwabo
ahubwo ngo bagateze kuzahava n'umunsi warime ubu nubango yabarengaga ikigeranyo cy'abavuye mu Misiri bagikanani bavuga bati abitwa abafarawo bumve yuko badateze kuzakora ku bwoko bw'Imana cyangwa ku bwoko bagabanye Kongo ndetse bagera ku butoko kandi bagomba kuba umwe iteka ryose kugira ngo bakomeze kubaka igihugu mbese wabonaga ko mu by'ukuri ari inama ifite igisobanuro gikomeye cyane kandi ukumva ko hari kugenda hatambukirwamo ubutumwa bumeze nka promesse cyane cyane ku baturage batari bahorwa n'intare za faranga ngo ndavuga ubice bikomeze kugaragaramo ikintu cyitwa ubugizi bwa nabi yaba ari ibi ngibi byegereye umujyi wa Goma ndetse n'ibindi bice bitandukanye cyane cyane by'intara y'amajyaruguru na kivu y'amajyepfo biragaragara ko intare za faranga zitanariho zifite gahunda zo gukomeza kugenda gukora kijyanye no kugarura umutekano. Yego, hamaze gusohoka inyandiko, ni inyandiko rero isohotse, isohowe na Mouvement de Autodefense, Force d'Action Rapide wa Zarendo, FIRMRW, nk'uko rero bigaragara ni itangazo banditse cyase ni inyandiko basohoye mu Gifaransa, nagerageje kuyishyira mu Kinyarwanda, iragira iti "Muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo intambara ikomeje kuba ikomeye mu gace ka Bukombo aho abarwanyi be 23 bahanganye n'ingabo za leta FARDC ndetse n'abaturage bakorera bo bakorera bushake bitwa Wazarendo. Amakuru ava muri ibyo biga mu by'intambara agaragaza ko mu 23 yashyize imbaraga nyinshi mu bikorwa byabo byo kutsa igitutu FARDC. Abarwanyi be 23 bari gukoresha imbunda zikomeye zirimo morutieri, rocket prored grenade bizwi nka RPG bikaba rero byemezwa ko ari bimwe mu buryo bwo gukoresha bugamije gusunika ingabo za FARDC batwambura uduce tw'ingenzi. Ku rundi ruhande abaturage bo mu nkengero za Bukombo bavuga ko M23 yabahatiye kwimukira mu bice bitandukanye byo hagati y'umujyi wa Bukombo n'uduce iri kugenzura. Ibi bikorwa biragaragaza uburyo intambara iri kugira ingaruka ku mibereho y'abasivili. Bukombo ni agace k'ingenzi gafite agaciro mu by'ubukungu mu rwego rwa gisirikare karangwa n'ubutaka burimo imisozi miremire. Uburyohe bw'iki gice butuma kugenzura aka gace kose bigorana ku mpande zombi bitewe n'ubu buhanga bwa gisirikare bukoreshwa n'abarwanyi ba 23 mu kugarura ibirindiro no gukumira ibikorwa bya FARDC ndetse na Wazarendo. Mu buryo bwo kwerekana ubushobozi bwabo, M23 yakoze ibitero bikurikiranye mu mirenge yegeranye na Bukombo ndetse bivugwa ko basize basenye inzego za gisirikare aho bari bakambitse mu bikorwa byo gusenya ibikorwa remezo. Nibyo bivugwa ko rero byagaragaye mu duce twa Katwiguru, Nyamirima aho FARDC yatakaje ibikoresho byinshi ku buryo buteye ubwoba. Uko FARDC iri kwitwara kuri izi ntambara biracyateye amakenga, hamwe no gufasha na Wazarendo hari icyizere gike ko bashobora kuba bagira ubugenzuzi bukomeye kuri ibi bice. Inyandiko rero yanditse mu Gifaransa yiragira ati umuryango wa politike n'ingabo z'ingenzi zihuta z'ubwigenge wa Zarendo FRW uramenyesha abanyekongo n'abanyamahanga ko bagabwe igitero n'umutwe wa MPIIP, ibintu bishobora gutuma abantu bibeshya ko ari ugufatanya n'ibikorwa by'iterabwoba bafatanya na M23 kuko bigaragaza kutwinjirira bikakwirakwiza nkaho ari wa Zarendo. Tubibutse ko mutwe washinzwe n'uwitwa FRM wavuyemo ukajya ku ruhande rw'umwanzi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amaze amezi menshi uyobowe n'uwitwa Niyonzima wateye ibirindiro byacu ahitwa Kanyangoma ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 11/2024 ku isaha saa 10 z'umugoroba ku isaha yaho. Iyi ntambara reka bikomeje kwerekana isura mbi ku nshingano zacu. Abarwanyi b'uwo mutwe bagerageje kutuvuruganya ariko basanze ingabo zacu ziri maso turarwana. Ubu rero ibintu bikaba byamaze gusubira ku murongo, turakomeza kwibutsa ingabo zose za Wazarendo ko zikwiye kuba maso kuko umwanzi ari ku nkuta zacu kandi ko dukwiye kwirinda ibyago by'uburiganya bw'umwanzi. Mwana tabu rero ibi biragaragara ndetse biranerekana uburyo ki muri Wazarendo hatangiye kuba havukamo uruntu ndetse nanavuga ku isaha yari yose habishobora kurangira Wazarendo isenyutse. Mu by'ukuri niye mpamvu ikomeje gutuma ari Abazarendo biyemura ku bandi bakajya gushinga icyama cyabo nk'uko aho ngaho bakunda kubivuga. Impamvu natuma navuga Abazarendo bakomeje kugenda batera umugongo RDC batumuka bagenzi babo bahunga batera umugongo
nukupa ngo abundi kintu mugomba kumenya cyo hano harabaza cyo bamukagiye atandukanye arabaza rendo usanga bamubiza nka yebarwe arabaza rendo usanga abahinga harabaza rendo usanga batambaye imifomo ariko bafite intwaro hari n'abazanye no usanga badafite intwaro noneho bashobora kujya ku mirongo y'imbere ku rugamba bakoresheje ibikoresho gakondo ni ukuvuga ngo rero impamvu nakubwira ikomeye cyane ituma bamwe batera abantu imigongo ni uburyo n'ubundi usanga bamwe bahabwa ibikoresho byinshi ugasanga abandi nta bikoresho bahabwa ubundi ni impamvu ya mbere ariko ikindi nanone usanga hari aba usanga boherezwa ku mirongo y'imbere ku rugamba ugasanga bararutishwa abandi nicyo nacyo ni ikintu navuga yuko gituma abazalendo batera umugongo rikomeye cyane urugamba bamwe na bamwe ni ukuvuga ngo haba hari impamvu nyinshi usanga abahembwa abandi badahembwa ugasanga hari abohereza cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba ugasanga abandi ntiboherezwa ugasanga abafite intwaro abandi batazifite izo ugasanga ni impamvu nyinshi zituma bamwe urugamba barusiga bakarutera umugongo mu buryo bugaragarira buri wese Yego bwana Marsh Kurani reka dukomeze tubwire nandi makuru mbere yuko turi buze kwerekera ku nama ikomeye yatanzwe nayo erikaguta Museveni kubyarangiza ibazo biri ku butaka bwa Republika iharanira demokarasi ya Congo ayandi makuru ufite nayahe bo ayandi makuru yo bwana Rio dushobora kugaruka mu bice bya Sud-Sudan kiva komeje kugenda hagaragara ubugizi bwa nabi busa naho buhuye neza neza rwose n'ubugizi bwa nabi bukomeza kugenda bukorwa hano mu mujyi wa Goma Yego. Utuvugana abaturage abagenzi batandukanye bakore bari gukoresha ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma batangiye kugira ibibazo icyo ngicyo byongera ngo tumaze igihe tubigarukaho ariko ikibabaje ni uko ibibazo byatangiye gukwirakwira ndetse bikagenda bikagera no muri za Minembwe ndetse na za Kavumu Yego. Ubu ni ukuvuga ngo buri muntu wese uri gukora ingendo z'indege yaba ari uva muri Kivu y'Amajyepfo ajya muri Kivu y'Amajyepfo n'ubundi ngo nabava Kavumu berekera ku kibuga cy'indege cya Minembwe ndetse n'abava muri Kivu y'Amajyaruguru ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma berekeza n'ubundi muri biriya bice bya Minembwe na za Kavumu mu muri Bukavu bari gusakwa mu buryo buteye ubwoba noneho nyuma yo gusakwa kandi biri kurangira utwabo turimo amafaranga cyane cyane abasanganywe amafaranga biri kurangira mu by'ukuri bahohotewe ndetse byaba na ngombwa rimwe na rimwe bamwe bakagenda batabwa muri yo ni ibintu mu by'ukuri ubona yuko byazamuye umwuka mubi mu baturage bo muri biriya bice bavuga bati dukomeje guhohoterwa ndetse abantu bakomeje gucuzwa no gucucurwa utwabo nyamara bazira ubusa ari ibintu mu by'ukuri ubona yuko bitakabaye biranga ubuyobozi kuko bari kugera ku kibuga cy'indege bakasanga abasirikare ba FARDC bivuga yuko ari abademiyape noneho rero ngo bagatangira gukora ikintu cyitwa kubashaka bikomeye cyane ndetse bihita binabapfiramo rero rimwe na rimwe bamwe gufungwa urumva nabyo ni ibintu bikomeje gutuma uruhande rwa sosiyete sivile rutagira ubuzima bwiza kandi mu by'ukuri nta n'ikintu kigaragara bari kuzira Yego reka dukomeza amakuru yacu mbere yuko tujya nubundi mu bice bya Zabutembo tubanze tubabwira ibyatangajwe na Kaguta Museveni kubirebana n'ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Congo wasanga igisubizo cyoroshye kuboneka Ni president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yongeye kumvisha Repubulika iharanira demokarasi ya Congo kigomba kujya mu mishyikirano n'umutwe mu 23 mu rwego rwo gosha amakimbirane amaze igihe kinini hagati y'impande zombi Museveni yabwiye abadepite bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ko bari mu ruzinduko rw'akazi muri Uganda n'uruzinduko bagomba kumaramo iminsi 8 ku wa mbere ku itariki ya 18 gushyingo 2024 nibwo abadepite bayobowe na Lambert Mende wigeze kuba umuvugizi wa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo bakiriwe na perezidansi ya Uganda ndetse na perezida Museveni uruzinduko rw'abadepite rwaje nyuma y'iminsi mike perezida Tshisekedi nawe agira uruzinduko i Kampala rwasize yakiriwe akanaganira na perezida Yoweri Kaguta Museveni ingingo yerekeye intambara ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo zimaze imyaka itatu zirwanamo n'inyeshyamba ze 23 ziri muzo bariya abashinga amatsiko baganira perezida Yoweri Kaguta Museveni amakuru ari guturuka i Kampala aravuga ko perezida Museveni wa Uganda amenyesheje
yamenyesheje intumwa za Republika ya Demokarasi ya Kongo ati igisubizo ku bibazo bya Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse nayo mu 23 kiri muri East African aho kuba murangura bityo ni ngombwa kuganira n'inyeshyamba. Museveni yavuze ko ibi yavuze bimuje i Rwanda murangura hakomeje ibiganiro bizanagiye bitumirwamo n'abahagarariye M23 mu rwego rwo gukemura ibi bibazo by'umutekano muke wo mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'ibibazo bya politike biri hagati y'igihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Rwanda. Nibiganiye cyakora kugeza ubitaragira umusaruro bitanga bijyanye no kuba Kinshasa yari inangiye kujya mu bishyirano na ziranye shyamba ziyobowe na General Sultan Emmanuel Makenga. Amakuru kandi avuga ko Museveni yanaganiriye na Leta ya Republika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje guta muri yombi bya NATO abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi bwayo ndetse anagaragariza iki gihugu ko ari ngombwa gushyigikira iherezo ku bihe bidasanzwe bya gisirikare bimaze imyaka ndetse n'igihe kinini byarashyizweho mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Ituri. Biteganyijwe ko abadepite ba Republika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yo gusubira mu gihugu cyabo bagomba kwakirwa na Vitali Kamere uyobora Inteko Nshinga Amategeko y'iki gihugu mbere yo kujya guhura guha raporo Perezida Kisekedi Felix Antoine kugira ngo barebere hamwe uko ibintu bihagaze ndetse n'amakuru y'ingenzi bakuye mu gihugu cya Uganda. Mwana Dabu tujyane butembo utubwire ho kugeza ubyifashe gute se na mahoro muturage arateka ubugara kaburya karyama. Mwana Dabu ratwumva nakubazaga nti ese wari kare na mahoro umuturage arateka ubugara kaburya karyama. Biragoye cyane ukubango biraterwa n'agacuherereyemo ugaruka muri iseti y'inyuma gato emishinga gato yamaze kwigabwira gutukana bita karende ahazara bitongi nje byazamarema ariko burayi na za peti anavuga ko tuwasurebye mu kumanyikeri y'abaturage ayisunisaba cyane nta kibazo gihari ariko usa nk'ukomeza imbere nanone gato werekeza za pinga navuga ko bigendanye n'ibitero farde zikomeje kugenda ihagaba aho ni ikibazo gikomeye cyane aha nakubirya ahubwo abenshi bigira hitwa za rusamamu ndetse na za fatwa bagenda bahunga ibitero bya hato na hato bya erejesi n'abafatanya n'ikongo babo biragoye cyane rero ibice birimo intare za salamu ndetse n'ibitarimo biragabwa n'ibitero kugeza amagingo aya yego ni ukuvuga ngo rero icyo nakubwira cyo navuga yuko uretse ibice bimwe na bimwe ibindi navuga yuko rwose abaturage badashobora gusinzira ahubwo n'ibyo bafite usangwa babinyagwa cyane cyane mu mashyamba karimo abizi hariyo generali yuko shinari yego ndetse n'abasirikare be kandi murabizi abazagenda aba FDL bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ku rwego rwo hejuru yego reka dukomeze amakuru yacu. Bagano marushkurani biravugwa ko mu bice bitandukanye byabambire hongere w'abasirikare n'ibikoresho bidasanzwe mu rwego rwo kwikanga umutwe wa 23. Turagira ngo none utwe update FRDC deploye guti Goma ni gute iri kubanira abaturage bagenda kare watubwiraga ko amabariyeri akomeje guca ibintu wakomeza tuba n'izindi update nyuma yuko kandi bigaragaye ko n'ibitaro bikomeje kugenda biba bito ugereranyije n'inkomere ziri kuzanwa za gisirikare uheraho ngaho duhe n'andi makuru. Gisa na kava cyangwa se ni gisa kandi nanone n'ubukuta rukomeye cyane rurimo rurakorwa na koalisiyo by'umwihariko bigizwemo uruhare n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse na MONUSCO tutibagiwe na SADC. Ibi byose biri kugaragazwa mu by'ukuri n'umuvuduko bafite mu kugeza abasirikare benshi cyane muri ibi bice bya teritwari ya Masisi ariko cyane cyane uyu muhanda wa Goma Sake niwo ukomeje kugenda urumvwamo icyitwa abasirikare. Ni nyuma y'imirwano ikomeye cyane kandi ngira ngo urwishyihereze ritazayoko mu by'ukuri zatumye uruhande rwa guverinoma uruhande rwa FARDC ndetse n'aba bari barwo batakaza bikomeye cyane. Bakize rero igisa n'igikuta gikomeye cyane kibuza ko isaha n'isaha ashobora kuza kuba ibitero bikaba byakugeza muri uyu mujyi wa Goma. Mu by'ukuri ni igikuta ubona cy'imbunda, ni igikuta ubona cy'abasirikare benshi, ni igikuta ubona cy'ibifarukara ha butaka bigaragara ko mu by'ukuri bwabariyo
imbaraga z'intare zasarambwe bari kuzikemanga batekereza ko isani isanzwe ishobora kuba zakwinjira muri uyu mujyi wa Sake nyirizina cyangwa se zikaba zanakomereza muri uyu mujyi wa Goma kuko ubu tuvugana aho intare zasarambwe zigeze za birometero wabona birimo 35 uvuye mu mujyi wa Goma niko navuga kuko ubundi Sake nyirizina ubwana nta nubwo iri buze mu birometero birenze 28 rero urumva bari kugira ubwoba ariko nanone bakifashisha urukuta n'igihe ishobora nanone kubafasha kuza guhungirishirizamo ingabo igihe cyose baba bakoze imirwano ikomeye cyane yo gusunika intare zasarambwe ngo ndavuga mu bice bitandukanye byo kuzamuka za Mushaki mu bice bitandukanye byo kuzamuka ndetse muri bira byo bya teritwari ya Mashishi yigaruye yego umujyi wa Sake nawo urugarijwe mwana dabu hashize amasaha make cyase ni umunsi ugiye kuba wakuzura ahitwa Manziya intare zasarambwe zigaruriye kuri ubu watubwira iki muri aka gace kai gace kayitwa Manziya intare zasarambwe zirutse kwigarurira ano kufanga icyo nababwira cyo turasubona avuga ko ari sawa cyane kuko abaturage barimo baraseka barishimye bwa bugara ahubwo bavugaga bwa gatetswe muri Warikare ahubwo burimo buratekwa muri iyi bice abaturage barishimye bimeze neza nta mahoro n'umutekano mbega icyo nakubwira cyo muri aka gace abaturage bakora akazi kabo bisanzwe bajya mu dusoko twacu n'ahato nubundi twarakomeje icyo nakubwira cyo imice rwose ni umutekano ni amahoro busabane burakomeje urabona yuko rwose ikijyanye n'umutekano aho emishini na gatatu isesekaye umutekano uhita uboneka uraboneka rwose ku buryo bugaragarira buri wese kandi ukaboneka mu buryo bushimishije bunyura buri muturage wese ya misoro ya lala salam zagezweho bigitanze byose bikavaho ukabona nyine birashimishije ku rwego rwo hejuru kandi bigashimisha buri muturage uwo ari we wese kuko bakunze gutanga ubuyobozi bwa sosiyete sivile yego mwana dabu kugeza ubu nshobora kwibaza nti ese kubirebana n'abaturage bo bari gufashwa iki muri ibi bikomeye ubiyuriza hamwe mu bice bitandukanye ngende tubwira muri aka gace bimeze gute kuko n'ubundi bidukora no guharanira imibereho myiza y'abaturage ndetse n'amahoro utubwira abaturage bo mu bice bitandukanye byagiye bibohorwa ndetse n'ibiramo imirwano bamberewe gute kugeza ubu mwana dabu uratwumva bagano marish kurano uratwumva ndakumva neza bwana ryo mwana dabu uratwumva ndakumva neza bwana ryo sinzi ikibazo kiri kuba ndagira ngo uduhishusha abaturage bo bamerewe gute muri ibi navuga ko bitoroshye by'imirwano bari gufashwa iki mu bice bitandukanye muri karatsiye n'imidugudu batuyemo abaturage bo bameze neza navuga ko nta kibazo na kimwe bafite ubundi nimba uzi ibice bya hano muri teritwari ya Masisi ukuntu abaturage bameze usanga no mu bice byo muri teritwari ya Rucuru ari amahoro usanga muri teritwari ya Nyiragongo ari amahoro usanga muri teritwari ya Warikare ari amahoro ibice byose birimo emishini na gatatu ni amahoro kugira ngo njyangenda mbabwira uko biba byifashe mu bice byano za Kagusa za Gatare ibice byo muri za Sake tukagaruka za Nyamirima hariya za Nyagakoma ibice bya za Ishasha Nyabugurika Nyabayonga na za Huye mpuza yitwa za Kisheshe na za Kikuku ni ibice byose byo muri Warikare bimaze iminsi bifashwe bya izo muri Nyiragongo amabere y'ibihumbi byose bimeze fresh yego mwana dabu birumvikana bimeze fresh naho kubijyanye na deployment kugeza ubu nibihe bice biri kongerwamo abasirikare nokuba mu kukijyanye na deployment ngavuga yuko Kristo biri kongerwamo abasirikare ari hano mu Shati Kristo wa Zanzina ahitwa za Kimoka ndetse azabitumara santere ibice byegereye Sake ndetse ni hano Kanyabayonga abasirikare bashobora gutanga umusaza ahitwa teritwari ya Ruhuro kuko buri Kanyabayonga ukora kwiyumviro ahandi ni muri za Gindi ngira mu mazu nibabwira
bice byongerwa abafrika cyane byano. Yego mwana Jabu. Igahano ajana kakoma amazimu ndabwira ubyo bice byongerwa abafrika rero kuvuga ngo icyo nabwira cyo Yego mwana Dabu reka tugushimire cyane dusore zangaha Murakoze murakoze cyane bwana Yego gano marishukurani reka tugushimire cyane Murakoze murakoze cyane